ibibazo byinshi nibaza kuri iyi si ya none, nibyo bimumwimerere ubuzima, nibyo nkeshiza imbaraga zo kubutsinda. wasiwe wibera ikigirwamana, wasiwe mv'imbere naragutamuye, wihishe nk'umubisha ushaka yewe umwana w'Imana. Ibyatsi by'ishimo bidutanya n'umukiro, amara niyo ngoro ya Sekibi, niho hihishe ingeso mbi zitubuza ijuru, kandi ari ryo munezero w'abantu. Ijuru ni naryo twahamagariwe, n'ubugingo waturemye atwifuriza hafi ye. Wasiwe wibera ikigirwamana, wasiwe mv'imbere naragutamuye, wihishe nk'umubisha ushaka yewe umwana w'Imana. Benshi baba ku isi nta mahoro bifitemo, kuko bibagiwe uwabaremye n'icyo yabatumye muri iyi si idatunganye. Nta mahoro twagira tutiyisi, ntabwo twatekana tutumva umuremyi, ntabwo wagira amahoro udafite Imana n'impamo. Wasiwe wibera ikigirwamana, wasiwe mv'imbere naragutamuye, wihishe nk'umubisha ushaka yewe umwana w'Imana. Kristo Yezu akuzwe bavandimwe, ndabaramukije mbifurije amahoro y'Imana n'ibyishimo bisendereye aho muri hose n'ibyo murimo byose. Ni Yvonne muganira. Uyu munsi turi ku wa gatanu tariki 15 z'ukwa mbere 2021. Tuje rero muri cya kiganiro cyacu tumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo. Tudatinze mu nzira rero tujye mu isengesho, nuko dukomeze gahunda y'umunsi cyangwa y'igitondo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, wohereze Roho wa byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yezu Kristo umwami wacu, amina.
Muvandimwe wanjye Yezu Kristo wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibinshimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Uyu musaraba unshenguye ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije kugusaba gukuraho iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kucyifashisha ngo gushaka kw'Imana Data gukorwe munsi kimwe no mu ijuru. Ndifuza kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe, kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri njye uwukomeze kugera ku ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kristo Yezu akuzwe. Rero bavandimwe, turangije isengesho, tugiye kwinjira muri gahunda y'umunsi ku buryo bwimbitse. Hagati aho rero Nyagasani nasingizwe, kuko n'uyu munsi tugihumeka, mu gitondo cyageze, turambura amaso birakunda, tureguka birakunda. Ubwo rero dushimira Imana, kuko ntabwo ari ibya bose. Hari abatabibonye hari abo igihe cyo kubyuka cyageze, abavandimwe cyangwa inshuti nyine bari aho hafi babona ntibikunze. Ubwo rero twebwe twongerewe amahirwe, twongereye umugisha wo kuba twatunganya ibyo tutatunganyije ejo. Turashimira Uhoraho rero kubw'iyo ngabire ikomeye cyane. Ubwo rero igika cy'uyu munsi ni umutwe mushyashya cyangwa shapitire nshyashya. Tugeze kuri shapitire ya 12. Iyi shapitire iravuga ngo igihe ugusenga kwanjye kwabaye ubutayu. Ubwo rero tujye kumva iki tubwira. Ni igika kigufiya, kiragira kiti: kuva nasubira mu Rwanda kubera ibikorwa byanjye by'ubuhanuzi no by'ubuhanzi nanjye ngo ubuhanuzi, kubera ibikorwa byanjye by'ubuhanzi no guharanira amahoro n'ubwiyunge, buri gihe numvaga mfite ikintu kimbangamiye cyane kubera kutuzuza cyangwa kutanyurwa n'ubuzima bwanjye bwo gusenga. Iyo nabaga ngiye mu misa ku cyumweru nk'urugero, sinashoboraga gusenga neza kubera impamvu nyinshi. Icya mbere, nsanga misa nyarwanda zigenda zifata intera y'abazizamo nk'abaje kurebera aho kuba umwanya wo gusabana n'Imana. Amakorari ariganza cyane, kandi mbona ko umuziki runaka utajyana neza na liturujia y'igitambo cya misa. Iyo ngereranije ibihe byanjye byo gusenga mu gihe cy'ibitambo bya misa i Burayi n'ibyo mu Rwanda, ni isi ebyiri zitandukanye. Bavandimwe, igika cy'uyu munsi ni ahangaha kigarukiye, ni ahangaha kirangirira. Uyu munsi rero nyuma yo kutuganiriza ku bukristo muri rusange, mbese navuga yuko muri shapitire ishize yabaye nk'utuhamagarira, aho shapitire ishize yari yarayise dialogue interreligieux, cyangwa se ibiganiro hagati y'amadini. Aho rero yatuganirije cyane ku kintu cy'ubukristu, akatubwira ati abakristu bakwiye kubaho mu buryo ubu n'ubu, akagenda adusobanurira kugeza ejo bundi ubwo yageze noneho ku by'amadini. Yabanje kugereranya cyane cyane ubukristu buri hari iwacu, buri mu Rwanda, buri mu karere k'iwacu, mu Burundi, muri Kongo, muri Tanzania. Wenda muri Tanzania ntabwo tubizi cyane, ariko aho ngaho ho turabizi ku buryo bwimbitse. Akavuga rero ati hari ahantu umubare w'abakristu ni munini cyane, ariko se niba ubukristu ari idini ry'urukundo
kuki tutera imbuto, kuki tudakundana, kuki mbese akadutumira kwibaza ibyo bibazo kugira ngo dusuzume ubukristo bwacu. Noneho rero birangira shapitire twayirangije ejo, ni ngewe wayivuzeho, aho yari arimo adutungira urutoki ku bijyanye n'amadini y'inzaduka ari iwacu. Si ubukristo gusa buganje iwacu, hariyo n'amadini y'inzaduka kandi yitwaza Yezu nk'imana yayo rwose. Utavuga ngo wenda ni amadini ya kera ngo wenda yiyambaza ryangombe, utavuga ngo ni ibindi bintu umuntu atamenya, wenda ni bimwe byo mu Bahinde biyambaza Buda, mbese reka da Yezu rwose, wenda ubo bakaba bamwita Yesu, ariko akaba nyine ari Yezu n'ubundi wo muri Kiliziya Gatolika. Ukibaza rero iryo vuka ry'amadini yose wa mugani, ayo madini yose wa mugani, ukibaza niba koko akenewe, niba icy'ingenzi ari umubare munini w'amadini, cyangwa se uko ubonye ikitagenda buri gihe wabona icyo utumva, icyo udashyigikiye ugahita ushinga idini ryawe. Ukibaza niba ibyo byose koko ari Roho Mutagatifu uba wabitumye, ari Nyagasani uba wabitumye, cyangwa se niba ari abantu baba bashaka kwiprofitira koko. Ejo rero yari arimo adutungira agatoki atubwira ati mwitonde, hariya ngewe mbonamo Sekibi. Ibyo byatumye tugaruka kuri Sekibi. Wagira ngo twabikoze tunabishaka, Uwamarayika abaduhaye ubuhamya bw'ukuntu yaraye Sekibi yaraye imuteye. Nanjye nari nabahaye ubuhamya bw'igihe cyashize, ariko ibyanjye byo bikunda bibaho nka rimwe mu kwezi, niko navuga. Hari igihe biba kenshi cyane, sinzi ikibitera, ariko Sekibi arahari, Sekibi arakora amanywa nijoro kugira ngo arebe yuko hari abana b'Imana yajyana iwe mu kuzima aho ngaho nyine. Ubwo rero ibya Sekibi tutabitinzeho cyane, ejo twabiganiriyeho nubwo tutabigiye imuzi cyane, kandi rero nta na byinshi ngewe ku buryo bw'umwihariko wenda nababwira ngo mbiziho, usibye nyine kubabwira ibyo wenda nagerageza kwiyumvisha nanjye ubwanjye kandi wenda namwe muzi. Ariko voilà, reka dukomeze turebe ahubwo ku nyigisho y'uyu munsi. Inyigisho y'uyu munsi rero, igika cy'uyu munsi kiravuga ngo igihe ugusenga kwanjye kuba ubutayu. Iyo ni titire ya shapitire. Ni ukuvuga ngo nawe hari igihe cyageze agira ubutayu. Iyi rero ni umwihariko w'abatagatifu. Abatagatifu benshi bagiye bagira ibi bihe. Ni ukuvuga ngo njyewe uko nabyumva, urugero rwa hafi mfite nibuka ni urugero rwa Mutagatifu Tereza w'i Calcutta. Ndamukunda cyane, nkunda kumugarura mu biganiro. Nawe ndibuka yuko amaze gupfa hari ikintu cyagiye hanze kitari gisanzwe kizwi, cyane cyane ko bene ibi bibazo abatagatifu barabyigumanira, ntabwo babisohora cyane. Iyo bamaze gupfa rero abantu batangiye kwiyentereza ku buzima bwabo ku buryo budasanzwe nibwo babibona. Mutagatifu Tereza w'i Calcutta rero we, kubera ukuntu yari abayeho aba mu bakene, agahora avuga Yezu, akagira n'ubutumwa buhambaye cyane, uko yabumburaga umunwa yavugaga ikintu kikagukorogoshora koko ukavuga uti iki ngiki Roho Mutagatifu cyohereje yarakomeye koko. Ubwo rero umuntu yumvaga bene iyo experience atashobora kuyigira, ukumva rwose ahorana na Yezu cyane. Ariko nawe nyamara hari ahantu mu gitabo cyangwa se filime, ngewe nabonye filime, bavuga ko nyine hari igihe yabayeho igihe cy'ubutayu, ahura Yezu neza buri Imana ye, arasengwa agasenga wapi, mbese nyine biba ari ikintu gikomeye cyane. Ubwo rero abatagatifu iyi experience yo kubaho mu butayu bwo gusenga, ugasenga ukumva ugusabana kw'Imana nawe ntabwo kumeze nk'uko kwahoze. Ibyo ngibyo rwose bijya bibaho. Iki ngiki ngewe navuga ngo ni ikindi kimenyetso kitwumvisha ku ruhe rugero Kizito yasabanaga n'Imana. Gusabana n'Imana kugeza ubwo iyo yibuze biba ikibazo, ukumva urayikumbuye, ukumva ubuzima burahagaze, ukumva mbese aho ngaho. Iyo rero udafite bene iyi mibanire n'Imana, Imana niyo wayibura ntunarabukwa. Sekibi arakomeza akagushuka, agakomeza akagusukiramo amazi, agakomeza nyine
akabikugirira birebire ukagira ngo Imana muracyari kumwe kandi Yezu wenda bari aho ngaho, ariko yabuze nuko akwegera kuko Sekibi arakomeza akakuvangira nawe ukemera. Abatagatifu rero kubera ko baba bafite ubusabane n'Imana cyane, iyo bageze mu gihe cy'ubutayu hari igihe Imana ibikora ku bushake kugira ngo barusheho kuyishaka. Ni nako ntekereza ko bimeze mu by'ukuri, kugira ngo barusheho kuyishaka, barusheho kuyegera, mbese nyine imibanire yabo irusheho hagati yabo n'Imana nyine irusheho kuba mu bumwe nyabwo koko. Ubwo rero Kizito nawe agiye kuduha ubuhamya muri iyi mibereho ye n'Imana. Ariko rero hari ikintu nyine yakomojeho ngira ngo tuganireho uyu munsi nk'abakirisitu. Yatuganirije ku kintu cya misa. Aravuga ati ngewe nyine maze kugaruka mu Rwanda avuye mu Burayi, muri za misa najyaga mbabwira, ngewe najyaga njyamo nkataha mvuga ngo sinzasubirayo kandi nkasubirayo. We rero zaramufashaga cyane, zikamuryohera pe. Ariko ahangaha niko arimo kutubwira nyine, aravuga ati ngewe iyo nibutse ukuntu nabagaho igitambo cya misa mu Burayi, nareba na hano ntaho bihuriye. Noneho rero ikitwumvisha yuko mu Rwanda yabaga bangamiwe, naha hejuru nyine avuga ati hari ibintu byambangamiraga bigatuma ntasenga neza, bigatuma nyine ubusabane bwanjye n'Imana bugabanyuka. Kandi ubwo ngubwo amakorari yashyizeho akayo rwose, umuziki mwiza bawushyizemo, gucuranga reka sinakubwira nibyo arimo kuvuga hano, ariko kandi birumvikana ko atarimo no kubishima. Ngewe rero ubusanzwe bene ibingibi ngewe ndabishima kuko nkomoka mu baporoso. Murabizi abaporoso rero misa ni ukwidagadura. Muribuka kuntu nabahayeho gato y'ubuhamya ko ngewe ndi umwana najyaga mu misa kubera iyo mpamvu gusa. Nkaba nzi yuko rwose mu misa bari buririmbe, nkabyina, nkaca umugara, mbese umunsi wo ku cyumweru wari umunsi wanjye wo kwishima, wo kunezerwa. Ubwo rero ngeze n'ahangaha nsanga siko bimeze, ariko ibi ngibi nibyo Kizito yakundaga. Ariko kandi buri muntu wese usobanukiwe n'igisobanuro cya misa yabyumva. Ahangaha binyibutsa Mutagatifu Padiri Pio nawe n'undi mutagatifu dufitanye amateka. Yewe kera nimbaho ubuhamya nyine muzabyumva iyo mba mvuga bene ibi ngibi. Ariko nyine Mutagatifu Padiri Pio uko yasomaga, uko yakoraga igitambo cya misa, Padiri Pio ngo yarariraga buri gihe, ngo akarira rwose. Noneho bakajya bamubaza bati ariko se buriya uburizwa n'iki? Nuko Padiri Pio akababwira ati ariko se mwebwe mubona kubona Yezu apfa ari ibintu byoroshye umuntu yareba rwose ntarire? Murumva rero abatagatifu ikintu baba baturusha iyo nyota. Rero niyo Kizito nawe yabaga afite, akavuga ati ngenda shaka. Urumva nyine umuntu uzi igisobanuro cya misa, icyo kintu aracyumva, akumva adakeneye wa muziki nyine ubyina nk'uko ngewe nabyinaga, nkaca umugara nkiterera hejuru nuko ndi umwana, ahubwo akumva akeneye umuziki nkuriye nyine Kizito yaturirimbiraga wo kumufasha kwinjira muri iyo mood yo kumva yuko muri icyo gitambo cya misa harimo haraberamo ibintu bikomeye. Kandi ntabwo ari igitambo cya misa nyine akenshi icy'abakirisitu bamwe na bamwe batazi, nuko ibiba birimo kubera muri misa nyine ari ibintu biba birimo kuba koko. Nuko wenda twe mu maso yacu ya muntu tuba tutabibona ngo dusobanukirwe neza, ariko mu buryo bwa roho cyangwa se ku maso ya roho biba birimo kuba koko. Ni ukuvuga ngo iyo bageze hahandi Yezu aritanga koko. Niho Padiri Pio yageraga akarira, akitanga, amaraso akava, akagwa. Hari ababashije kugira ayo mahirwe. Hari umutagatifu ndumva yitwa Katerina. Igisobanuro cya misa nzashaka, kera nari narayibonye ndanayiparitaje abantu benshi, narabisomye ndumirwa ukuntu misa iba imeze. Uwo mutagatifu Yezu yamweretse neza ukuntu misa iba imeze, ukuntu abamarayika baza, ukuntu iyo bageze ku gitambo neza aho Yezu apfa bose bapfukama, na Bikira Mariya agapfukama. Mbese ni ibintu biba birimo kuba, nuko twebwe nyine tuba tubirebesha amaso. Abatagatifu rero icyo kintu baracyumva cyane, kuko roho zabo ziba zitunganye, zibasha kubyumva. Noneho rero wabazaniramo uyu muziki wo guceza, bakumva baravangiwe, bakumva rwose bakumva nyine uri kubabuza kwinjira muri iyo mudu yo kumva
icyo gitambo neza, kukibaho neza, ngo ayo marira aze urire nyine wumve ko Yezu arimo kugupfira ako kanya, arimo aragutabara ako kanya, arimo aragukiza ako kanya, kuko Yezu nyine mu gitambo cya misa aradukiza nk'uko yaremye Ukarisitiya mbere y'uko apfa. Mu byanditswe bitagatifu birimo mu ntuza mu gusangira n'intumwa ze kwa nyuma, aho ngaho niho yakoze Ukarisitiya, ndumva ntibeshye. Ubwo rero muri ibyo bihe misa iba irimo twebwe iyo tugiye mu misa tugomba kwibuka yuko tuba tugiye kubaho icyo kintu. Ikindi kandi dukunze kujya mu misa nyine ukagenda nk'umuntu nyine ugiye mu misa gutyo gusa, kandi ukagenda wumva yuko ugiye gusenga. Misa ni ukujya gusenga, ni uko ukagenda ugiye gusaba Imana, ugiye kugira gute, ariko nyamara Yezu nawe uri aho ngaho urimo kukwitangira, nawe aba akeneye yuko umwiha. Ibyo rero hari igihe nako ntabwo ari hari igihe niko bimeze, nibyo abatagatifu baba bashaka gukora, baba bashaka kwiha Yezu neza neza, kandi natwe nicyo duhamagariwe. Rega twese duhamagariwe kuba abatagatifu. Ubu ngubu rwose ni rwo rugendo twebwe turimo, ni rwo rugendo Kizito yakoze muri uku kunanirwa kose n'iki byose, ni narwo rugendo abatagatifu bose bakoze. Ubwo rero twese turabihamagariwe. None rero nitujya gusenga tugomba kujya twibuka yuko tutagiye kureba Yezu gusa, kumubwira ibyacu gusa, ahubwo natwe tugiye kumwiha. Ntabwo ari we wenyine utwiha muri komuniyo, muri Ukarisitiya, ntabwo ari we wenyine utwiha, ahubwo natwe tugomba kumwiha. Tukamwiha dute rero? Tukamwiha tuhaba wese, atari uko haba igice kimwe ikindi kibereye mu rugo, ikindi kibereye mu byo uzakora ejo. Hoya, ntabwo byoroshye ndabizi, ariko nidusubira mu misa rwose nyuma y'iyi audio, nyuma y'iyi nyigisho, tujye tujyana iyo conscience yo kumenya yuko igitambo cya misa ntabwo ari ukujya kwibuka yuko Yezu yigeze kubaho, nuko mbere yo kugira ngo yitangira abantu akarema Ukarisitiya. Oya, ntabwo ari ukwibuka, ni ibintu biba birimo kubaho ako kanya. Yezu aba arimo kukwitangira ako kanya, nawe rero uba ugomba kujya muri iyo mood ukamenya yuko icyo kintu kirimo kuba nawe ugomba kugiparticipamo, ukamenya mbese ukamenya guca bugufi. Ntabwo nabona uburyo mbisobanura mu magambo meza. Nanone hari ikindi kintu nibuka ku bijyanye na misa buri gihe nanone cyavugagwa na Padiri Pio. Padiri Pio iyo bamubazaga ngo misa ni iki, yaravugaga ngo ni randevu, ngo munsi y'umusaraba. Ngo misa ni randevu munsi y'umusaraba. Ndumva randevu twese tuyumva. Ubwo rero ibyo byatumye nyine ntekereza ukuntu njyewe najyaga njya mu misa ndangaye, cyangwa nkajyanwa n'ibyo ngibyo gusa, nkajyana ugasanga ndataha mvuga ngo uyu munsi ngo korari zaririmbye nabi we ukagira ngo nicyo kiba cyanjyanye mu misa. Nkataha mvuga ngo baba we ngo korari ngo baririmbye nabi, ngo harimo abakecuru baririmba ukuntu, ngo harimo, ugasanga nyine ibyo ngibyo nibyo nigumiyeho gusa, nyamara hari ikintu gikomeye cyancitse. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye muri randevu uba uri buhurireyo n'umuntu. Tekereza rero ugiye guhura n'umuntu muri randevu ugasanga uwo muntu ntakwitayeho, ahubwo akaza wenda kwibwirira ibintu bye, akaza kubwira ati yewe nshuti yanjye, akavuga ntiyite na busa ku cyo wowe wenda wifuza kumubwira. Mbese urumva uba ugiye muri randevu nawe wenyine mu by'ukuri, ntabwo uwo muntu aba yaje muri randevu nawe wenyine. Padiri Pio rero yavugaga yuko ngo kujya mu misa ni ukujya muri randevu munsi y'umusaraba. Umunsi w'umusaraba rero ni ukujya kwibuka icyo Yezu yadukoreye. Ubwo rero nyine iyo randevu njyewe yatumye ntekereza nk'ubwo ngubwo nyine ngiye gusohokana n'inshuti yanjye, nkumva inshuti yanjye iranzanira ibintu gusa, iraza kumbwira ibyayo gusa, wenda ikagera n'aho inansaba nk'uko dusaba Yezu, ariko itigeze
icisha makeya gatoya wenda ngo nanjye ntege amatwi yumve icyo mfite cyo kuyibwira. Aho rero tuhakosore, nitujya mu misa twe kugenda tugiye kureba uko korari none uri buririmbe cyangwa uko yaririmbye, twe kugenda tureba uko padiri yari yasokoje, niba yasokoje niba atasokoje, mbese ibyo byose tubyihorera, ahubwo tumenye yuko tugiye guhura na Yezu, Yezu watwitangiye, Yezu urimo kutwitangira ku kanya, Yezu waduhaye misa ari cyo gitambo kirenze ibindi byose, kugira ngo akomeze adukize mu mateka no mu bihe byose. Bavandimwe rero, uyu munsi ntabwo mvuga byinshi, ndagarukira ahangaha. Isomo ntabwo ryari rirerire cyane, byari ukuganira kuri misa. Nabonye ari ryo somo twavanamo uyu munsi. Misa, twibaze tuti misa, twebwe ibitambo bya misa tubibaho gute? Aho ntabwo tugenda tujyanwe. Hari n'abantu bahindura kiliziya ngo kubera yuko ngo hariya ngo muri iriya kiliziya yindi habayo korari iririmba neza, habayo ibi n'ibi. Ibyo ngibyo ngewe nyine buhoro buhoro uko ngenda nsobanukirwa, ngenda ngira amahirwe yo kugira aba batagatifu bamurikira, ba Padiri Pio abangaba, ba Mutagatifu Madre Teresa, ba Kizito abangaba n'abandi benshi, ngenda nyine ndushaho kumva nyine agaciro k'ibyo nkora. Ibyo bituma rero ntakivuga ngo hoya ngo ntabwo njya mu misa hariya ngo kubera yuko wenda bimeze gutya, ngo hoya ngo wenda najya mu misa ngo hoya ngo padiri uyu munsi ngo uriya mupadiri wa hariya ngasobanura. Oya, icy'ingenzi buriya ni uriya mugati, utari umugati gusa ahubwo uri Yezu. Kandi icy'ingenzi ni ubusabane bwanjye n'Imana muri icyo gitambo cya misa mba ngiyemo. Kristo Yesu adufashe rero, aduhe kubaho misa zacu neza, aduhe kurushaho gukomera muri uru rugendo. Ntabwo nagenda ntashimiye abavandimwe bamaze iminsi baduha ubuhamya. Mvuze urugendo bihita nibuka, baduha ubuhamya bw'ibikorwa umutagatifu wacu akomeje gukora, kubwo kudusabira nyine Imana ikadukorera ibitangaza. Ubwo rero abo bandimwe ndabashimira, kandi twese hamwe dushimira Imana. Kandi urugendo kuri ngewe ndabona tururimo neza. Imana idukomeze turukomeze neza. Mutagatifu wacu rero akomeze adusabire ubutitsa, umubyeyi Bikira Mariya aduhishe mu gishura cye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.